Uyu munsi iyo tugire neza tukamugeza abana bagiye Nese kumwishyura. Tukugiriye neza bimeze bite ko mbona bariho Nzira icyo gusa hano mademu ari ayo gukorera ibitabo byonyine ngera. No se usoreye amafaranga? Asogera icyo. Mbese ni ibiki biri hano, ni ibiki? Umwana urabona tugiye kujya twemerera abakobwa kandi umufuka uhembye ku mufuka turafite babona tujye kumureba, sibyo? Njyewe amafaranga mfite ni menshi pe, amafaranga mfite nishakamo na sadondi yaryamare ngenza. Nanjye ni uko. Buriya abantu Hajya kwa James mushiki wangu. Mwana, turacaye turacaye oya kutugenda. Dore uriya wundi. Ntacyo wazi. Ahubwo mwana ikituzanye nta kizi umwana amaceri ahubwo twebwe nta byinshi dufite byo kuvuga, urumva turi kudutwika, urumva ba badada batwemereye nibo dushaka. Urashaka abakobwa? Ba bandi batwemereye. Umva gahunda nyine kugira ngo twisubukure nta kundi nyine. Urahari cenga ko imodoka yanjye ni agatoya. Umutipe tujya dukina imipira namuhamagara akabona. Umutipe nawe tuzi twebwe yatubwiye ko tuzaza uhita utwereka abakobwa beza, urumva. Icara nyine. Ah, abatipe bashaka amapingu kandi urabizi dini nyinshi ni ubuziramuzi, urabizi ukunda gucanga amahoro ureba utukobwa twiza nyine. Abatipe nibo bashaka abakobwa, abase bafite se barayafite abakobwa bo ntabwo baziwe, uzi ko n'ibishuko babimaramo nari kuzamura. Bariya bajama nta mafaranga bafite. Barayafite, bavuye guhembwa. Bavuye guhembwa, urabizi neza. Bavuye guhembwa, ngenda abizi kofi ndabyina. Abakobwa b'inaha n'ibijigo babikuramo nari kuzamera ushaje. Ntugire ikibazo, amafaranga arahari. Uzi amafaranga baba bashaka? Ngenda guhereza n'amafaranga ushaka. Ariko sha ariko abakobwa bazanye nta amasire yo muri aka gace abadodo uretse njye hari ibyo rya nkoresha, urumva nkabazana uretse ndaje. Urabigenza Gusa muhite mwiteguye, oya wowe numva siko mbigenza njye n'ibyo ukuzi, urumva ko njya mbibabazana nyine, urumva ngiye kuza ninagera hano nkahita bamuhamagara maze kurenga ngaha murahita musohoka hano, ntabwo bataka ngo bagere mu rugo. Yes. Mwebwe muhite murekura wowe hari. Turabisoza, wowe wegera ubanza. Njye nta n'indi mbese nze mwere nizere ko bafite inoti. Amafaranga barayafite. Ni n'abana beza ndagapfa hari abagenda bumaho barabasiza beza. Bibyutse vuba vuba, ubaye iki? Inzara ikize nyerera, ikize nyerera. Hano se barahari? Nyerera ikize nyerera. Aha hantu se induba? Yoba. Bahuka amahane, dore umuntu ameze nabi, akira yewe uyu muntu sinzi ikintu abaye gusa. Ubaye ikimafi? Ah, mundi. Ubaye Vayo hano, sinzi ikintu uyu muntu abaye. Makasi, ubaye iki? Ah, mundekure wabo, bebe umutima ukoze uzahamagara baba. Muti w'iki se? Habaye ikindi gice reka dusohoke ushake. Usohoka ujya he? Ni ibisanzwe. Sohoka ujya he? Twebwe tugiriye umuntu abana gahunda dufitanye inama. Ako mwagiye mwitura. Kingura twigende. Genda fata uriya umukobwa ni mwiza wajya wamukeka wowe ureshya n'uyu nguyu. Uyu munsi iyo tugire neza tukamugeza abana bagiye Nese kumwishyura. tukugiriye neza bimeze bite ko mbona bariho? Nzira icyo gusa hano mademu ari ayo gukorera ibitabo byonyine ngera. No se usoreye amafaranga? Asogera icyo. Mbese ni ibiki biri hano, ni ibiki mbona? N'amacenga muza. Babademu babazanye. Mwabazanye rwose. Ni ibiki mbona? Ni ibiki abo bantu mbona maze? Simu yacu. Musa tujyanye hehe? None birangana.